umva njyewe ibyo ndi kukubwira wumve ko ari ukuri. Ni ukuri nta kintu na kimwe ndi kukubeshya, ntago ndimo kumuhimbira, ibyo ndi kukubwira niko byagenze. Njyewe kuva nakorananye n'imibonano n'umugabo wanjye ndi mu mihango, kuva icyo gihe wumve ko asigaye anangurira. Hari ibinini banywa, hari ibinini banywa nyine kuri bya binini byo kudasama, hari ibinini banywa bituma umugore ava, ubundi nyine ngo babinywa umugore agira ngo apime ko atasamye. Ariko ibyo mubwira wumve ko ari ukuri, kuko iyo umugore abimenye nyine ahita ajya mu mihango. Noneho njyewe umugabo wanjye arabimpa kugira ngo njye mu mihango turyamane. Kuva nyine twaryamana ndi mu mihango kugeza n'ubu, wumve ngo bigiye kumara umwaka n'igice buri gihe turyamana ndi mu mihango. Umva ntayirimo nta kintu twavugana. Mbese nayo ikibazo umugabo wanjye yagize, niba afite ikibazo mu mutwe, niba mbese nanjye simbizi. Ariko iyo mbimubajije arambwira ngurega ngo mu yindi minsi ngo mbona ngo wumye ngo wakomeye, ngo bigatuma rero ngo basi ngiyo yirimo ngo biba binyerera biba bitose. Urumva ntabwo rwitwazamo, ariko naramubwiye uti pe koko ntagabeshye shamubwije ukuri pe, nsinzanye ikibazo ngira nyine gushaka nyine ubushake bwabyo wapi, ntabwo njye ngira ubushake bw'imibonano. Ariko uko biri hari n'amavuta basigamo yabugenewe nyine atuma umugore yoroha, urumva. Ariko niyo nayazana niyo nayasigamo kajana, ntabwo umugabo wanjye nyine abikunda wapi, yarabyanze mpaka tubikora indi mu mihango. Birambangamira, biranje na none hampa akazi ko kujya gufura amashuka n'isundi mbayiro mbwira. Iyo umuntu ari mu mihango nta kindi kibazo yagira, kuko manjye ndabyibuka uyu mugabo njya kubana nawe, urumva. Nubundi twajyaga turyamana rimwe na rimwe ariko tutara nyine tukaryamana mu minsi isanzwe ntari mu mihango. Icyo gihe nyine akambwira ngo nubwo ngo hatoroshye cyane ujye wihangana ngo numara kubyara bizagenda biza, urumva. Ubwo umushere wanjye rero twarakomeje turakundana icyo gihe twari tutarabana, ariko urumva ko twajyaga turyamana ariko tukaryamana ntari mu mihango. Rimwe na rimwe twajya dukoresha n'aya mavuta nyine basigamo yo kugira ngo byorohe. Noneho tumaze gusezerana bikomeza gutyo turanabyara. Noneho ibyo kugira ngo turyamane sasa ndi mu mihango uko byaje, rimwe kwa kundi umugore kibyara atarakira. Hashize igihe umugabo wanjye nyine akumbura ibintu abikumbuye, ndamubwira uti ntabwo ndakira neza wowe nari bihangane byibuze, ubwumva byasaga nk'aho byashize ariko bitarashira neza. Ndamubwira uti noneho ihangane, ibindi byumweru bibiri bizaba byakamye burundu muhe nta kibazo. Arihangana, hashira iminsi nyine ageze arambwira uti ndumva nenda gupfa. Mufasha nyine muri bwa buryo, usigaho amavuta ugafasha umugabo kugira ngo mukemurire ikibazo, igihe wowe utari tayari ndabigerageza biranga. Mfungura ibishoboka byose nyishyira mu mabere ahantu hose biranga. Mbonye byanze nibwo namubwiye uti rero turekeraho dutegereze twihanganye bino bintu bishire. Gusa nyine byari byarashize icyo gihe, ariko mfite ubwoba mvuga uti nimbikora hari igihe ndahita nongera nkasubira mu mihango. Umugabo wanjye yarambwiye uti hoya reka dupfe gushyiramo n'undi umugore wanjye, ntacyo uraba n'ibinaza ntabwo ndagira iseseme kuko meze nabi, urumva. Okay, turamuretse nyine turabikora. Bigeze hagati nimba yarantonetse, sinzi uko byagenze, imihango iraza, Imana iraza, iraza myinshi kandi nta handi nyine ubu uri kubyumva ko bitangiye koroha. Ndamubwira uti shere ndumva ije reka turekeraho. Arambwira uti ahubwo ndumva biryoshye ngira shyushye byatari nyine, urumva yaba amazi yaba ikintu gisubiye mu mubiri biba bishyushye nyine ukuntu. Arambwira uti ndumva bishyushye ngo ndumva biryoshye noneho sasa bitangira kuvuga.
urumva wakundi nyine umuntu wari uri kurwandika nk'ikintu mubizi wenda cyangwa ukuntu biba bivuga bitangira kujya bivuga nubwo mu kuvuga cyo kuzina kubeshya nanjye nahise numva noneho ngiye muri mudu urumva numva ngiye muri mudu numva noneho nanjye ndabishatse numva biraryoshye ntangira kumva biryoshye ubwo ntangira kuryoherwa umugabo wanjye nawe arabibona ko naryohewe kuko yarambwiye ngo gusimbana se nawe ngo wabishakaga ngo ahubwo ngo ari kwihagarara umva twarakomeje turabikora ariko nahise nshaka umwenda nyine uramira izo sitafu zose ku buryo zitari bumanuke aba ari wo nshyiraho umva turabikora bya nyabyo umva bimara n'umwanya munini kuko nari mbikumbuye pe nari nkumbuye gukora ibintu numva ndi muri mundo nyine umugabo wanjye nawe si umva si ukubikora ubanza arageze akanabyibagirwa arampindukiza kuri ibintu byose nyuma birangiye ubushambo nabiriho mbona iriho nyine bisa umutuku nyine kumuba wijimye ishanga biranje n'icyo wakoze ariko mvuga icyo gihe narangije ubwo birangiye twaragiye turitunganya tutamesa amashuka ibintu byose byanduye birarangira ariko uwo munsi umugabo wanjye umva yiriwe neza umva arantekera ankorera breakfast kandi wumve ko umukozi niwe wabinkoreraga umugabo wanjye arabinkorera byose noneho hahandi namurebaga nkibaza ese noneho umugabo wanjye yabaye iki urumva byose arabikora ubwo noneho icyakurikiyeho nyine uwo munsi byararangiye ariko nijoro tugiye kuryama umugabo wanjye arambwira ati sha biriya bintu nabikunze ati ni ubwa mbere nagira nyine umuntu ari muri iriya minsi ari mu mihango ndamubwira se wabikundiye iki ko abantu benshi babyanga arambwira ati nyine numvaga njye bishyushye cyane kandi binyerera urumva birarangira hashira iminsi ibiri urumva bwarakeye ntarabye mbona bihise bikamana n'ubwo byahise biza ari byinshi ubundi nari mfite ubwoba yuko birahita biza ari byinshi ubwo umunsi wundi hashira iminsi ibiri umunsi wa gatatu arongera arabinsaba pe n'ubwo byari biryoshye ariko namubwiye ati waretse ibintu bigakama ko ntitugomba kubicukuza bitari bukame arambwira ati ariko ufite ikihe kibazo ngiye ko ibintu byikundiye byaryoheye waretse ntabwo ukumva tuvuga uteka amarega kuko cyane ko ntanatwite buriya indagi nyine yarambangamiye bituma ntari nkihura n'umugabo wanjye nyine muri buriya buryo ubwo rero tuvuga uteka amarega nta kundi n'ubundi nanjye numvaga biryoshye ubwo turongera turongera nabwo mva bigenda kwa kundi ariko nabajije umugore w'inshuti yanjye arambwira ati icyiza burabireka bikabanza bigashira burundu iyo bishize burundu niho basi waba ubyizeye ko nta kibazo tubihangana uretse n'ikindi kimwe kimwe mutabikora gusa uwo munsi nyine naretse umugabo wanjye turabikora mva bigenda kwa kundi ndarangiza nawe ararangiza arishima ahandi uti ngiye ibintu nubwo mubyanga ati njye ntacyo bintwaye uti nigeze no kumva ngo bavuga ngiye umugore ngo babimukoreye ari muri iyi minsi ngo biba ari byiza pe ni byiza nubwo nanjye ariko ndirwa neza nanjye nirirwa neza mfite ibyishimo amahoro noneho kubera yuko mba mbona umugabo wanjye yanankunze mba ari byiza ariko nkaguma nkagira ikibazo ubwo ibyo byararangiye noneho nyuma yaho ndamubwira ati ntabwo bikunda ko nongera kubikora bitarashira naramwimye mva arababara ariko ndamubwira ati simbikora ubwo hashize icyumweru n'igice twongeye kubikora ntibyaza urumva noneho tubikoze mwana nyine mbona ntabwo yishimye dusigamo n'aya mavuta nyine wenda kugira ngo ijyemo ariko mbona ntiyishimye pe nanjye nyine biraho ntabyatanje nyine nk'uko bisanzwe kuko mu buzima busanzwe ntabwo nyine nkunda kubishaka cyane ubwo birangiye umugabo wanjye yarambwiye ati ibintu ko dutegereze igihe uzongera kugera mu mihango urumva twarategereje urumva turategereza neza hashize ukwezi nahise nsubira mu mihango umugabo wajya cyumva ngo nagiye mu mihango mwari nkubwo ibintu yankoreye iryo joro umva nyine nawe urabyumva harahiye umva ijoro ryose handi umuntu arangiza nuze ya mbere yakongera iya kabiri yakongera iya gatatu bwakeye umugongo urimo kundya cyane kuba uzi nyine iyo umuntu yanabikoze umugongo uri kumurya ariko nanjye nyarangije nk'inshuro eshatu mu ijoro rimwe
twaryamye mu gitondo. Mbega aribwo twaryamye. Ariko shahu bino bintu mva byanteye ubwoba, ubwo byarakomeje. Noneho muri iyo minsi y'imihango rero. Twarabikoze, turabikora, mva buri munsi, buri munsi, buri munsi, gushaho umugongo. Kuranye neza, biriya bintu by'amaprositeri bike n'ibiki, mva birarushya. Birarushya handi, ugira ukumva nyine umugongo, uri kurya, ukumva mu nda naho hakajya kurya nyine ukumva haruhuka. Ariko icyiza, nabonye buriya iyo mubikoze muri iriya minsi, uzi ko bishira vuba. Niba ari uko babijagajaze mu gitondo, hashize iminsi ibiri gusa. Byahise bishira kandi ubundi nari maraga iminsi itanu. Ubwo uku kwezi birabya iminsi yose, cyose ni iminsi itatu yose adasiba kandi mu gitondo nijoro sangahe. Noneho nyuma yaho birangiye yarambwiye ati ariko ubundi reka tuganire. Ko nabonye nawe ubishaka ari ukuri muri iriya minsi waretse akaba ariyo minsi tuzajya tubikoramo, nzajya nihangana ukwezi. Kandi ntabwo najya hanze, ibyo urabizi ntabwo ari ibintu byanjye. Mbaza abantu, abagore b'inshuti zanjye barambwira uti umugabo wawe niba ufite umugabo umeze gutya, ahubwo ujye ushima Imana uti naba ari undi yaba yaragutaye. Tujye ushima Imana kuko ubonye aho umufatira. Naho ubundi urabizi ibindi byose byabaga bibishye, nawe ubwawe bikubihiye. Naramba arambwira uti bishobora kuzatuma ngo utongera kubyara. Urumva? Umva birancanga, ndavuga uti nzabaza abantu b'abaganga cyangwa wenda b'inzobere mu by'imyororokere bambwira ibyo bintu, kuko nibwo tubikora kandi ishaka kuri abikora cyane cyane nyine atitaye kuri uwo mihango, atitaye kuri kubabara mu nda, ubwo nyine arabikora. Urumva? Ubwo byarakomeje kugeza na n'ubu, kandi noneho nta n'ubwo nigeze nongera, ntawe naponegiyemo, nta kikaye ntabwo ndongera gusamba. Washize umwaka n'igice buri gihe tubikora mu kwezi kw'imihango. None mbabarira mbwira wowe nta makuru abo bifiteho bino bintu ku buryo bishobora kuzagiraho ingaruka. Ariko biba ari byiza, sha biba ari byiza kubera ko ndabyibuka no tukibana sha yarankundaga byataye, yarankundaga mbwira turi mwiza kuva nabaho, nibwo nakundana n'umugore mwiza. Urumva? Ariko nyine akaguma kumbwira uti ariko sinzi impamvu utajya ushaka imibonano, ese ntabwo nkunda? Urumva? Ntubwire uti ndagukunda. Noneho nagiye no kwa muganga barambwira uti nta kibazo ufite, icyo uzi banyereka ibinini ngo nzajya nkwa nabyo mbona ntacyo bimaze. Ariko kuva nabikora nanjye ndi muri iriya minsi ntajye sinzi uko byagenze. Iriya minsi umva biba biryoshye nyine cyane. Ariko muri iyo minsi shahera mba yageragezaga buri kimwe cyose akambwira uti ibintu tuzabibamo gute, kuko ufite ikihe kibazo? Umwana akagerageza ibintu byose agakoresha intoki. Ariko kugeza ubu nyine yarambwiye uti hano hantu niho mva n'amazi kandi araza utagira ngo. Ariko noneho ngendagira ngo unsobanurire nk'umuganga w'inshuti yanjye, nk'umuntu w'inzobere ubifitemo nyine experience, ibi bintu nta kintu bizangiraho ingaruka. Kuko umva mba mbabara mu nda gusa nyine ntibikabije, ariko nyine kwa ko akora amaturo menshi nyine bituma mbabara mu nda. Urumva? Ya mbere, ya kabiri, mu gitondo duhagaze dusutamye, bigatuma rero shaho ndava none iyo birangiye yebaba nambara padi minota ibiri iba yuzuye nkahita mfata indi. Ubwo rero niyo mpamvu navuze uti ndaza hano ubinsobanurireho, niba hari amakuru ubifiteho nyine umbwire, niba ntazongera no gusama nabyo bimbwire kugira ngo menye ukuntu mbipanga. Igihe nzaba nshaka umwana nzabipimiranye tubikore ari mu minsi isanzwe, niba koko ariyo mpamvu ntasama nabyo bimbwire, sibyo? Cyangwa se kuri uyu mugabo we abikora, we buriya nta ngaruka byamugiraho nyine. urumva? N'amaraso kandi abamwinjiramo ibintu nk'ibyo nyine we nta ngaruka. None aherutse kubikora arangije ukuntu yararushye yagiye ahita aryama ahita asinzira. Ngiye kuko biba byagize mpita njya koga, ahita aryama ahita asinzira. Noneho mu gitondo mu kwicura ndebye Imana we urasanga byamumiyeho byataye, nkabona nta n'isesemi afite.
Ese ntibona ingaruka byamugiraho mbwiza ukuri nyine nk'umuntu wanjye tu mwana we naje kwiyambaza abona ibindi byose byanshanze ariko shano bose aho nagiye mbiganiriza n'inshuti zanjye ngira ngo bagire inama bose baratunguwe arambwiye uti Chris nta n'undi muntu uzigira ubona ugukunda nk'uriya mugabo ari undi yajya hanze uti ntabwo yakirwa zo kwigaragura muri ibyo bintu by'imihango si byo nyiriki ese undi wimbwira kuko ngo kubikora umuntu ari mu mihango ni byiza